minsi mikuru abantu batanga ibitambo ho abandi. Abantu abahize imihigo mu badayimoni no mu barozi baba bagenda akora byose kugira ngo umwaka udashira atageze ku ntego y'icyo yemeye. Iyo rero udasenze ngo ukasi iyo myuka ushobora kutagutwara ariko ugatwara uwawe. Kandi twe ntabwo tubereho gusenga ku bwacu no ku bacu gusa, tubereho no gusenga ku bw'abandi. Niyo mpamvu rero mu minsi mikuru tugira ako kazi kadasanzwe ko gusenga kugira ngo tuburizemo iyo myuka. Muri kubona impanuka, nimwabonye ko clinic ejo bundi yakoze impanuka hapfa 3. Urya narwo hari amasengesho aba yabaye kugira ngo hadapfa bisi yose. Ariko 3 bagiye kuki se bo bagiye nabo turababaye. Ugomba gusenga ku rwego Satani ibirori by'ubirogoya akamwara n'abarozi n'abakonikoni n'abagaragu be n'abiyemeje kumukorera bose bagafata 0. Iyo rero utaragera kuri urwo rwego ubu ugifite task, ubu ugifite ibyo gukora. Niyo mpamvu nabwiye ngo mu minsi mikuru umukozi w'Imana wanyawe abafite akazi ko gusenga nta guhumbya nta kurangara, abwira Imana ati uyu mwaka tuwusoza amahoro, Imana itugenderere. Kandi agasoza avuga ati Mana uduhe n'intangiro nziza, kuko aravuga ati umurozi aravuga ati nintamubona mu mpera ndamubona mu ntangiro. Rero ugomba kubwira abadayimoni ngo haba mu mpera haba no mu ntangiro Satani ubonye 0 ukabati mu izina rya Yesu ndabyanze, ukabyanga. Imana yakumvira na Jean Shuabe yahagaritse intambara mu gihugu cyabo birakunda. Imana iduhana mu amen. Niba Imana ikubwiye ngo kora amahamba, ibikubwiye ngo fata ibintu uri kumwe nabyo utangira uvangure, ibyo utarya ubikuremo. Nta muntu upfunyika impamba y'ibintu atarya, upfunyika ibyo urya gusa, ibyo utarya ukabishyira ku ruhande. Ibyo bintu rero byose bishanditsemo bisharira bigusharirira, byashaririye ubuzima bwawe, byashaririye akazi kawe, byashaririye urugo rwawe, byashaririye imibereho yawe. Ntabwo ari package yawe, ntabwo ari amahitamo yawe, ni dayimoni wagupfunyikiye. Sohoramo wambukane ibintu bizima. Uyu mwaka wa 2025 shugunye uvuga ati nimusigare muri 2025 ngomba kwambukana ibintu bizima, kandi ukabitegekera mu kwizera mu izina rya Yesu. Ni ibyo Imana ishaka, ibindi ni iby'abadayimoni, ibindi ni imikorere ya Satani, ibindi ni ibigutera ubwoba, ibindi ni imikorere y'imbaraga z'umwijima. Satani afite ibintu ateraho abantu ubwoba. Hambura witonze uvuga uti dore igihe nabigendaniye, dore igihe narwaniye nabyo, narinje ntibyamvaho, narasenze ntibyamvaho. Umwaka wa mbere imyaka ibaye ndabihagaritse, ibi bintu man ndabitonjoye. Uremera yuko nkora amahamba, nkoza amahamba, ibyo nari nkwiriye, ibyo shaka ni ibi, ndabihisemo ndabyemeje. Nawe durira Imana waravuze ngo icyo muzasaba mwizeye muzagihabwa. Ndumva nakuyemo gushidikanya, nagize kwizera, ubinkorere mu izina rya Yesu. Ubundi wiceceke urebe yuko hatari ibitangaza bizakoreka kandi abandi bameze nabi. Dore uyu mwaka uri imbere aha Mana tubwiye ngo uzarushya benshi, uzagora benshi, n'abiyita intwari ngo bazaceba, n'abari bazi ko ari abanyembaraga muzajya kubona umwaka uri kurangira neza ku munsi wa nyuma. Umva abantu barimo bagenda babwira abantu ngo n'umwaka w'umugisha, ngo n'umwaka ngo kubona ibyo mwari mwarabuze. Pole. Kubera iki? Ntago ibyo ni ibintu byo kwatura. Nanjye ndi umushumba magaza yari sinabaturaho ibibi, ariko rero nkubwire ngo abantu babajije Imana byanyabyo yabahaye amakuru atari ivumbi, kandi babwira yuko uwo mwaka nyine hari abantu uzasharirira, hari abantu uzarurira. Iki hari abantu bazavuga bati yo tubonye ibibazo, ariko abantu begeranye n'Imana bazabona kugira neza kw'Imana. Kuko no mu gihe gikomeye, no mu gihe abandi bari gusonza imyaka 3 n'amezi 6, ba Eliya Imana biri kubahera inyama n'umutsima ku kagezi kitwa Kereti, baba bari kurya, mu gihe abandi barimo amapfa yabeshe bavuza indura amapfa ari amapfa, baba bari kurya. Hame akagezi kaba gakama, Imana igafukura kandi gasoka Sarefati y'Abasidoni. Ntabwo Imana ibareka abantu b'Imana. Gusenga rero ni ugusenga, ni ukumenya ibyo urimo, kuko inzara yo yamaze abantu. N'abafite imimba ibibazo
ibibazo bigoye cyo ngaho nimutuze dore umukiza araje nimwibuke Eliya munsi y'umurodemu isabira gupfa azira mutabara Dawidi wari umushumba bimuhindura umwami muri bene se bose bimuha icyubahiro Haleluya niyo nkingi imbaraga dore iyo ntirubasha kandi ije gutabara iyo nkingi imbaraga dore iyo ntirubasha kandi ije gutabara. Igitabo cya Amosi ni ibice 8 umurongo wa 11. Ijambo ry'Imana riravuze ngo dore iminsi izaza niko Uwiteka Imana ivuga, nzateza inzara mu gihugu, ntizaba ari inzara y'ibyo kurya cyangwa inyota yo gushaka amazi, ahubwo izaba ari iyo kumva amagambo y'Uwiteka. Kandi bazajarajara bava ku nyanja imwe bajya ku yindi, bava ku rusengero rumwe bajya ku rundi, bava ku muhanuzi umwe bajya ku wundi, bava mu icaci rimwe bajya mu rindi. Ayiwe Mana uturengere. Bazava ikasi bajye iburasirazuba, bazakubita hirya no hino bashaka ijambo ry'Uwiteka be kuribona. Uwo munsi inkumi nziza n'abasore bazicwa n'inyota. Imana idutabare. Mfite ijambo rikubwira ngo umwifato wo mu gihe cy'inzara, umwifato mu gihe cy'inzara, umwifato w'umuntu w'Imana mu gihe cy'inzara. Iyi ni inzara isobanutse. Ndabatangariza ko iyi nzara iri kunuba. Nimuze kubona abantu bafite amatama n'amataye kubera ibishyimbo n'umuceri n'ifi n'ifiriti, imbere barananutse n'amagufa yanamye. Kimenyimenyi ntibakirota, ntibacyerekwa, ntibakibona, ntibakihangana. Ibyo abarokore bazima bihanganira bo ntabwo babyihanganira. Iriya ni karanse y'inzara, iriya ni ingaruka y'inzara ikabije yageze mu magufa. Ni inzara y'ijambo. Bazakubita. Reka baze mbereke. Amosi ni umuhanuzi ukomeye, ni umwe mu bahanuzi bato mu isezerano rya kera, ariko wahanuye ibintu bikomeye. Mbibutse ko no mu bice 9 hari aho yavuze ngo dore mbabwire ngiye kongera kwegura ihema rya Dawidi ryaguye. Hari igihe Imana ireba igasanga ryaraguye, gasanga nubwo ririmo ariko ryaraguye, ryakuguye hejuru, gasanga ibintu byakubayeho, igasanga uba mu bintu by'amatongo, gasanga ubuzima ubayemo ni amatongo. Bati nzongera ryegure, ntimuze guterwa ubwoba nuko mubona rimeze nk'amatongo. Hari igihe nza debonesha ristanomesa, hari igihe nzaryegura n'abarisenye babimenye ko naryeguye. Hari igihe binistasi nzaryegura na dayimoni zamurwanyaga zimenye ko naryeguye. Dawidi ihema rye ryarahirimye, aryamana na Mukawuriya, ryari ryarahirimye. Ihema riragwa, ibyo wirindaga ntubyirinde. Ihema rikagwa, imvura ikakunyagira, igakuba ureba, ureba ikakunyagira, ureba ukayitega ibitugu ikagucikiraho kuko ihema ryaguye. Ihema riragwa, abashyitsi ntubakire kandi ufite uburyo. Ihema riragwa, amaso agapfa, ntubona aho ukwiye gukorera n'umugisha. Bati ndakora iki kuko ihema ryagize gute? Ihema riragwa. Twigarukire rero kuri iri jambo, dore iminsi izaza niko Uwiteka Imana ivuga, nzateza inzara
mu gihugu. Mwitonde, ntabwo ishobora gukora ikosa ryo kuvuga igihugu runaka, kuko igihugu ni izina rusange. N'iki urimo ni igihugu, na kiriya uriya arimo ni igihugu, na kiriya bariya barimo nacyo ni igihugu. Ariko icyitwa rusange ni uko inzara igomba gufata mu gihugu, kandi igafata abantu peyasi itawosa etiki dahayisi bari mu gihugu. Bibutse ko iyi Imana ikubwira, iyi Imana iri kuguhumuriza, iravuga ngo nimugire umwete wakumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu. Bivuze iki? Imana ivuze ngo zateza inzara mu gihugu, ibivuze ngo hari ibyiza byo mu gihugu utakibonye, kubera ko igihugu kibamo ibyiza. Nshuti zanjye, igihugu kibamo ibyiza, ntazagira ukubeshya, ntuzabona uciriramo ngo wibwire ngo abantu bose bararira. Oya, iyo Imana ivuze ngo nzaguha ibyiza byo mu gihugu, ibikubwiye ibintu byinshi cyane. Ibikubwiye amahoro, ibikubwiye umutekano, ibikubwiye ibyo kurya, ibikubwiye imyambaro, ibikubwiye agaciro, ibikubwiye kubaka neza ugahirwa, ibikubwiye ivuze ngo hahirwa abagwa neza kuko bazahabwa isi. Abantu leta bavuga isi ngo nyirimo, ngo ndatuje ndatekanye. Oya, kuba mu isi umeze nk'umusazi ntabwo ari ibyo Imana ivuga, kuko umuntu ufite uburwayi bwo mu mutwe yirukanka mu isi yose akayitarasa. Ariko se buriya abafite ibyiza byo mu gihugu, abanezerewe se, aba yahawe isi se kuko yirwa yitarasa? Isi kuyihabwa ni uko Imana ikuvungurira ku migisha yayo, ku bintu by'inaha, ukagira ukubaho mu buzima butameze nk'aho wakingiranwe kuri buri kimwe cyose. Rero Imana iravuga, Imana iravuga, ndayikunda. Iravuga ngo dore iminsi izaza, irivuga ngo ni Uwiteka Imana ivuga, nzateza inzara mu gihugu. Inzara maze kuyidekarara, ndayidekaraye. Ibintu biranga inzara rero ni byinshi, ariko sishaka no kubitindaho. Inzara yo irahari, inzara irahari. Reka nkubwire, uraza kumbwira wowe ibimenyetso umuntu wundi watewe n'inzara cyane. Ntago icyambere inzara yica ibintu byinshi. Inzara ica intege, ukaba febre. Inzara ikintu cyambere igushyiraho ni ugukumaramo imbaraga, kumva ufite akantu ka vertige, kumva uri febre, ukumva uri takataka, ukumva ntufatika. None se ubu abantu bitwa abantu basenga ubu koko barafatika? Ubu se abantu ntibabaye takataka? Umuntu niba atakiyiriza ubusa, abantu basigaye bavuga ngo tuzaha Imana icya 10 ngo cy'amataye, ngo cyangwa mbega we. Kubera iki? Inzara yabibagije icyo bita gahunda y'urugendo. Umuntu w'Imana abaho ate adikasho ne pride home. Umuntu w'Imana abaho atagira ibimuranga, agira ibimuyobora, agira uko abayeho, agira uko ayoborwa, agira uko avuga. Abantu muri iyi minsi bakubwira kuntu kubona umuntu ari gushima Imana ngo ndashima Imana ngo bebe yameze amenyo. None se ubundi abandi bameze iki? Bebe yameze amenyo, ese yameze 40 n'abandi bamera 30. Nta bintu biri mwaho. Kongeye ngo ibi ni ugasanga abantu bintu bavuga ni ibintu by'abantu bashonje mu mwuka. Ni inzara gusa iranuma, nta kigero. Inzara yica abantu ku rwego uwari umubyeyi ahinduka ikirura. Gute ubundi ni gute padiri, pasteri, musenyeri, umushumba runaka yabaye utereta intama? Niyo ni inzara, ni karase y'inzara. Ni gute umuntu ahinduka umusinzi? Ni gute ubundi umuntu agambana kandi avuga ngo ni umuntu w'Imana? Iyo ni inzara. Kubera iki? Ntabwo afite umutima umucira urubanza. Inzara yamumazemo nyina, nta imbaraga zarashize, ari takataka. Aho abandi bananirwa nawe arananirwa.
ibyo abandi bakora nawe arabikora, uko abandi batsindwa nawe aratsindwa. Ntawe ukomeye, bose ni takataka. Ntugire ubaza, bose ni kimwe, bafite ibibazo. Inzara, dore iminsi izaza ariko Uwiteka avuga, nzateza inzara mu gihugu. Aranasobanura ati mubimenye, ntabwo ari inzara y'ibyo kurya, bazaba babifite rwose. Nibishaka biba bihenda, esanse yarazamutse ariko bararya. Abajya kuri Muhazi baracyajyayo, kuri Kingifisha baracyajya kurya ifi n'umwana mwiza bakamusohokana. No turajyana. Abajya muri Buradishawa no mu Ifishawa no mu Kirengeshawa no mu Kugurushawa bariyo. Abajya kubyina bambaye uko bavutse hariya hirya ni muri bwa bubyiniro bafunguye muri kaburimbo bajyayo. Ntabwo inzara zaba ari ibyo, nta nubwo azaba ari ibyo kunywa, ahubwo azaba hari inzara y'ijambo ry'Imana, wongereho ngo rizima. Kuko abantu barashaka ngo tubabwire, ndabona ugurutse, ariko ubundi ugurutse ujya he? Ndabona ugurutse, aho ugiye sawa ni mu ijuru, si mu isi. Uretse ugerayo urebe ibikubaho, uzaba umuhomurese ngo uzaguruka. Guruka, abazi Imana yabo bazakomera, nibamara gukomera bakora iby'ubutware. Iyo iryo sezerano rifite, ariko harimo no gukora kw'Imana. Ibyo byose ni byiza kubihabwa, ariko bihabwa harimo n'umugambi w'Imana, harimo protection y'Imana. Ijuru rirabiprotectinga, ijuru rirabiprotokora, ijuru rirabyubaka, ijuru rirabyambika, ijuru rirabirinda, ijuru rirabishyigikira. Bibi byiza, ariko ntibinatume uva mu mugambi w'Imana. Ntabwo bigukura mu bwiza bw'Imana, ntabwo binyeganyeza uriwe, ntibikuvana imbere y'Imana. Ariko kubera ko n'inzara itazaba ari ibyo kurya cyangwa ibyo kunywa, ahubwo azaba ari inzara y'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana. Abantu muri iyi minsi cyane rwose bashaka babwire ngo, uzi ko umuntu ashaka ko umubwira icyo Imana ivuga ariko atagira na gahunda n'ijuru cyane. Ngo se ngo Imana yawe ngo iri kuvuga ngo iki? Ivuga iki se? Muziranye. Ngo ibi bintu Imana ntiyabinkora. Wowe si byo wayikoze bingana iki? Ko ntiyabigukora. Wowe se ko wabikoze kandi yaravuze ngo uko wagenze niko uzagenzwa. Kuki ushaka ko Imana iguha ibyiza? Ni nko gushaka gukunda amata ariko wanga inkuru nuka wayica, uyibonye wayitemagura. Warangiza ngo urashaka kunywa amatanga ikivuguto ngo n'ishyushyu ngo muyame ashyushye ngo muyame kandi nk'uyanga urunuka. Imana ntuyishaka no kuyubaha, ariko urashaka ngo unywe amata amasezerano yenjoyinge ivuganye nanjye. Abantu bashaka ngo uzwa abantu, hari n'abantu bava kubaza umupfumu bakajya no kubaza Imana. Kabo harya wowe wari uri mu rusengero umvise Imana ivuga ngo iki? Rero numvise ivuga ngo abantu bari hano mwese ibahaye kubaho amahoro, ariko nta mahoro y'umunyabyaha niko Uwiteka iryo rihita rikubita inyundo. Ubwo nyine nibivuze ngo abari hano mwese mbahaye kuba amahoro, biravuze ngo except abari mu byaha. None se ko tubona bagubwa neza? Yeremiya yarabivuze ko cy'abakiranirwa bagubwa neza, warabateye bashora imizi, barakura bagira imbuto nyinshi, ariko bakure y'imitima yabo. Ukibaza ko Imana yakuretse, ukabona ko yaguteranye, ntabwo yakuretse, ntabwo yakwibagiwe. Nubwo bimeze bityo biraziniwa, ntabwo payirasa. Yaravuze ngo nubwo bameze batyo bagashisha,
ariko bakureye imitima yabo. Imana ibakureye imitima yabo, niyo mpamvu biyahura. Niyo mpamvu biyahura, niyo mpamvu biyambura ubuzima. Umuntu w'Imana ubuzima buramuryohera naho yaba yariye inyabutongo, aba yumva avuga ati mva yangiriye neza. Mana we mana, uri Imana y'amahoro. Mana we mana, uri Imana y'amahoro. Turafite Imana uko biri kose, turafite Imana iri kumwe natwe. Umuntu w'Imana agendana izo ndirimbo, akabana zakagendana agakiza k'Imana we zakagendana. Mana we mana, uri Imana y'amahoro. Mana we mana we, uri Imana y'amahoro. Wumva hari ibintu ufite biguhumuriza, bigukomeza. Iyo ufite inzara rero uhahamuka nk'abandi, ucika intege nk'abandi. Ibihumuriza biragushirana, inkomezi ziragushirana, ibyiringiro bikubana bike, kuko uba umeze nk'abandi. Icyo bita umwuka w'inzara. Umuntu wa mbere kikubwira ko afite inzara arangwa no gucika intege, kuba takataka, ntabwo akomera. Umukobwa wishwe n'inzara akundana n'umusore yamubwira ngo tuzabana ejo bakabana cyamanye, akati n'undi uruwanjye abaye uwawe gutise n'uwawe se kuwa kangahe, n'uwawe se uburenganzira se n'ubwande ninde wamuhaye? Ni inzara. Kuko yakagombye kumenya ngo hirya y'ibi Imana izananyubakira urugo, nininjiza mu ibyaha abadayimoni bazarutahamo bitume ndubamo nabi, nta munezero nzarugiriramo. Iki cyaha kizahora kinshigisha mu mutima, mpora nicira urubanza ntibabarira. Kandi aho abera umusore mwiza, kuko aba yabaye igikoresho cyiza cya Satani, hageraho wazamubwira ariko nk'ubwo ngubwo burimo bicyategagabanya, kivuga ko duhura ntasanzwe uri isugi, kabaragukomye rwose akakumena, nawe ukarira ngo yambwiye ngo. Kandi bimwe na bimwe ugatinya no kubivuga kuko ni ibitavugika, ariko we yabigukubise arakujomba nyine, agukoma ahantu. Kubera iki? Nawe ntabwo wigeze urinda, ntiwigeze urinda. Iyo uri umuntu w'Imana ugira uhagarara. Misi zaza ni kuiteka avuga nzateza inzara, kandi izabiri mu gihugu. Se mu gihugu urimo nta nzara y'ijambo ry'Imana irimo, nta nzara y'ibihe byiza irimo, nta nzara yo gusenga amasengesho mazima irimo. Abantu bateranwa no gusenga bakagira amatiku, abandi bagateranwa no gusenga bakarangiza babaye ibindi, abandi bagateranwa no gusenga. Twiye dusengana n'umukobwa ufite iyo nzara, Imana iramubwira ngo uramenye ntuzishingire. Dutandukanye yishingira ku Mwisilamu kubera inzara. Iyi nzara yagufashe rimwe na rimwe udacunze neza, n'igihe banaguha n'ibiguhembura ntuhembuke, kuko warageze kuri stade yo gupfa. Ibaza Imana yaramubwira turamenye, aranga yishingirayo ku Mwisilamu. Kose murambwira iki? Inzara nimbi, umuntu abatakataka. Ibyo abandi bihanganira ntabyihanganira, kabati imyaka irashize, inzara iraguhuta, ukabona uzicwa n'amadeni. Nje ntabwo yanyica, kuko nta kimana idashoboye. Imana yitwa umugenga wa byose, si uko ntabinyuramo ariko ntibyanyica, kuko Imana imbereye maso kurutaho. Haleluya. Imana niyo mugenga, naho nanyura mu bikomeye Imana imbera maso. Haleluya, haleluya. Niyo yonyine yo kwizerwa. Iyo ikinze ntawe ukingura, iyo ikinguye ntawe ukinga. Iyo ivuze ngo baho ubaho, niyo ivuze ngo pfa ntiwarara. Ngo ihamagaye umuntu ntarara mu isi irakomeye, niko Jehova ireba aririmba. Rero inzara nicyo cya mbere ikora. Icya kabiri yica amatwi. Inzara yica amatwi. Umuntu ushonje ntiwamubwira ngo yumve, uravuga akumvirana. Kubera iki? Abantu imbuzi bahawe bakabaye abantu bari maso ku rwego nta cyakabatunguye, ariko kubera ko bahuye n'inzara ya yindi igeze mu magufa,
kandi bahura nayo basenga, bahura nayo bajya mu rusengero, bahura nayo baba mu materaniro, bahura nayo bafite amazina, bahura nayo barya igaburo, bahura nayo bambara ibishura, abandi baririmba, abandi batendereza, abandi baterura ibiturisho, abandi birirwa bafashe za Bibiliya ngo bagiye gusenga, abandi bari ku misozi batera za rero z'umurambararo, abandi bavuga ngo bagiye hanaha, abandi ngo basengeye online, abandi ngo bahanuriwe, abandi ngo bagendana agenda y'amasezerano, bameze uko inzanira bahondagura, baragera aho baravanga. Abajyaga abazi uziko inzara yica umuntu akabata inzoga si icyaha, tinyereka aho byanditse. Bibiliya agahita yihindura zera kumva ngo ntaho birida, kandi birimo n'ahantu harenga hamwe. Ntabwo ari icyaha, gusa ngo inzoga ni icyaha, gusa ngo ibi ni icyaha, bakakubwira ukuntu rwose ibyo bintu nta cyaha kibirimo. Kubera iki? Inzara yamukubise iramumenagura. Inzara irica kugeza ubwo umuntu yirengagiza n'ibintu, n'ijwi riri kumubwira ati ibintu ariko ni bibi, akanga akabirengaho akabikora. Inzara yica amatwi. Cya kabiri, cya gatatu, inzara yica amaso y'umuntu ufite inzara ntabona, areba ibirori ku buryo atamenya gutandukanya ibihe. Ubu abantu barareba bino bihe bakabona ni ibisanzwe, nta cyabaye. Ariko uzi uri mu mwuka arabireba akabona ko ibihe bidasanzwe ari ibihe byo gusenga, ndetse ugakutiriza ukegerana n'Imana, kuko ntago wamenya ngo ni iki Imana ishaka, ni iki Imana iri kwigisha abantu, ubundi ni kuki Imana yemeye ko tunyura mu bihe bisa bityo. Ubwo twese turarangaye ngo ni igihe ngo abakozi Imana ngo bose ngo ni ibisambo, ariko ntabwo bose babaye ibisambo. Nibyo koko barimo nyine batwambitse iryo zina, ariko ntabwo bose babaye ibisambo. Wari ukwiye no kuvuga ngo kubera iki aba bantu b'ibisambo tutazi umubare wabo twakwambara izina ryabo ribi tukaba victime yabo? Wari ukwiye kubitekerezaho, waragize ukanabifatira igihe cyo gusenga. Kuki dushobora kuba victime cyangwa se tukasogongera ku ngaruka z'abantu bigize ibisambo? Kuki tuzisogongeye ubundi? Tuziriyeho kubera iki? Kuki tubaye mu buzima bw'abantu bameze nk'abatarabanye n'Imana, kandi ibyo bisambo bana bishaka bakabibona, kandi bana bifata uburyo bwo kubifata burahari bwinshi. Ariko kuki twese tugiye mu gatebo kamwe? Kubera iki? Ni ukubera ko hari icyo Imana ishaka, kandi icyo ishaka gikwiye kumenywa n'abasenga, kandi abo basenga bakwiye gusenga badakabakaba, bafite amaso areba, bazi kugenzuza ibindi bihe, ibimenyetso by'ibihe bikabereka igihe bahagazemo n'icyo bakwiye kugikoramo. Bivuga ngo yifatire zisenga, umukiranutsi yakora iki? Yasenga. Hari abantu batarwanaga mu rugo kubera ko basenze, kabati bareba twigishije iki. Zanga umujinya yarafite umuranzuranzuzi, baramusengeye biganza bamurambitseho bikacubya, wari ufite kugira nabi, wari ufite guhemuka akabireka. Buza niba umuntu yaraturaga ati Imana ibabarire kuyifasha gucyura abantu bayo, ubu none akaba ataheruka mu rusengero, ubwo burozi bwe urumva atamaze atari kuyifasha kubacyura. Ntuyabonye umwanya. Kubera iki? Yabonye umwanya. Ikindi kikubwira ko abantu bareba ibirori, nukubwiye ngo ndahanura ati araza akayagusha ati ati mbwira ati uri umukobwa cyangwa uri umugore? Timbwira vuba manure, yewe timbwira vuba. Ni inzara yamugeze mu maso, ntazi gutandukanya umugore n'umukobwa. Kandi ati irambwiye ngo umwana we wifura, kandi uwo muntu yabuze urubyaro, amaze imyaka 8 atabyara. Umwana we wa kabiri se hari n'iyavuyemo. Uramubwira yewe afite uwuhese maso, yabaye ibirori kubera inzara. Dore iminsi zaza ni kuwiteka zateza inzara mu gihugu. Ubu rero abantu bagiye kujya barya ku cyo bita ibyo kurya by'inzara, bacuranwa n'ibidahari. Iyo inzara ihari n'ibitarika abantu barabicuranwa, n'ibitarika abantu babumva biryoshye. Ibintu abantu bari gukosoma kino gihe cya none babeshya ngo ni ubutumwa bwiza, ntibakabiriye
nuko arayinzara kwenya mu giterano umuntu akaza akirwa ahaga ngo musimbuke ho ha mwese mugasimbuka bavuga ngo ha mwese muti ha ubwo mwagiye guseka ayo nayinzara ibyo muri kurya si iby'ubugingo ni iby'inzara disi naho muri nyine ni igihe cy'inzara ibisi zaza nzateza itatuka woneza wa inadrantora inesto konsema shanemas nzateza inzara kandi mbabwire muzaba murya neza ifiriti ntabwo nzayibima izabahenda ariko muyibone ariko inzara y'ijambo yo izabageraho muyumve ubundi mbateza abahanuzi barwaye nabo bafite inzara bajya babazenguruka aza n'igihu agihambira avuga ati dore nibyo bakorose ngo aje kubitaburura kandi yabitaye mu bikigi by'amarembo bakimukingurira twarababonye habikubita hariya nahanyira batendi gusenga ati ribiri ati sharabaganda narangiza ati barabirepeta ngo yo shoro mama tisharababa akabaragiye ati dore ngibi kabarabizanye ngo dore ngibi ngibyo bakorose ati uratanga igitambo cya 5,000,000 ako wigenje ukaba utagitanga urahiye ati pasi ibyo uvuga nibyo ni wowe kora ibyo nkubwiye arangije abikora gutyo umunsi basa barampamagaye ati turaje timugeze ku irembo ati nimuhagera mu komange umwana bakingurire barakomanze nawe ajya mu kadirishya agiye kubona baragiye umwe ahita bishyira mu ndabyo mu kirabyo barinjira barasenga mu kanya bati tugende tujye gutaburura ibintu tugende tujye kubishakisha abarasimbutse ati ngibi wa mugabo nawe arabagatoya ibi ngibi nimwe mwabyizaniye nababonye ati nababonye ari nabimubwiye ni wowe ujye mu kadirishya ubarebe nibinjira urebe ibyo bari bukore ntibabizanye se mbikuye muri purafu akuye muri purafu inyama mbisi gute itanuka iyo nyama mbisi yageze muri purafu yawe gute we kuki utumva imibare abo bose nibo turi gukubitanwa nabo ako gatebo bagakuzana bakakurundamo kandi tukajyamo iminsi zaza nzateza inzara kuwiteka avuga niza bari ibyo kurya ngo dore ngo abantu bazakubita hirya bakubite hino bashaka ijambo uza abantu birirwa bavuga ngo bari gusengera kuri TikTok uza birirwa bavuga ngo bari kuri Zoom abavuga ngo bari kuri Google Meet abavuga ngo bari hehe yababa we abagiye kuri YouTube ngaha abandi hehe abari mu masengesho ngo bari hehe ngo turi mu gicaniro ngo turi gusenya ibicaniro kandi ngo bari mu gicaniro ngo ariko bari gusenya n'ibicaniro ibaza icyo barimo n'ibyo basenya tafauti ni iyihe bitandukaniye ko n'ubundi ibyo bavugaga abo babyubatse ari amagambo n'abandi bavuga ko ari amagambo ko n'iteraniro ryabo ritajya rivuga ijuru ko ritavuga icyaha ntibavuga ijuru baza basimbuka bavuga ibicaniro bagataha bavuza ibicaniro gasenya ibicaniro ariko ntibashobora kuvuga icyaha ntavuga ijuru kuko si umukandida w'ijuru n'abaherekeje n'abo ari kumwe nabo ntabajyana mu ijuru kuko nawe ntabwo ari umukandida waryo uko bimeze umuntu avuga iwabo kuko hafite ntabwo yababwira ijuru atajyamo nawe kuko arabizi ko ibyo akoreraho ni ibigurano ni iby'iminsi ni iby'amafaranga arayakuramo nyine namara kuyakuramo ubundi ajya ababwira ati ndabaha amafaranga abantu bose bajya bamusingiza ngo ni umuntu mwiza ngo ni umuntu w'Imana ngo atanga amafaranga umuntu w'Imana se atanga amafaranga ko atanga ubugingo ko atanga ibyururutse imitima ko aruhura abantu yega amafaranga nayo uyafite wayatanga ariko si cyo kibanze ni uko amafaranga ibigo byose bifasha abantu ni iby'Imana ntiyari imishinga se itanga amafaranga ntiyari imishinga itanga amamashini ntiyari imishinga igurira abantu amatungo ntiyari imishinga yubakira abantu amazu ntiyari imishinga ikora ibintu bitandukanye iriya se ijyana abantu mu ijuru none se niba warigize umushinga ushinzwe gufasha abantu handika kuri umushinga uri NGO yandika bagore n'ibyangombwa bya NGO ariko bibeshya abantu ngo uri umupasiteri ngo urajyana abantu mu ijuru aho bajyana naho wapatanye aho ngaho nyine ibyo wavuze iminsi izaza nzateza inzara mu gihugu
kandi abantu bazakubita hirya no hino. Ugeye ngo naje ngo arabimbwira ngo ibintu byanjye byose ngo yabimbwiye nta na kimwe yasigaje. Kuba yabikubwiye niwe Mana ibikora. Yabivuze ariko siwe Mana izabikora. Yarakwe kukubwira impamvu Imana itazabikora n'impamvu Imana izabikora. Nkunda bashaka umwete bazambona. Bibiri kavuga ngo nta Imana izima bagenda batunganye. Umuntu ugenda atunganye Imana izamugirira neza. Ibindi rero kuba umuntu akubwira ngo nta mwana ugira n'abadayimoni barerekwa ariko se niwe Mana imurema nta wazaguha. Ngo nabonye urwaye ariko nubwo abonye urwaye abonye iby'indwara ariko uzarebe ntari bugusengere gukire, hari bukubwira ati banza utange ikintu hariya kiremereye ubundi turwane n'iyo ndwara yawe. Ibyo bintu ni ukwitonda. Inzara abantu bazakubita hirya no hino ngo bazagikasikasi ni kusi bagere no ku nyanja. Ni hese abantu batirukiye, ni hehe abantu batageze, ni hehe ko abantu bagerageje. Ariko ibyo byose ni inzara ibakoresha yose. Kandi umuntu w'inzara arangwa no kuzenguruka, ntaguma hamwe kuko aho bamubwiye ati niho hari imihahire ajyayo, aho bwati niho hari igitoki ajyayo, aho bwati wabonayo ibiro 5 by'ibirayi ajyayo. Probleme ni imwe. Ahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi, nkarebera mu madirisha abandi bashima. Yesu tarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho. Indirimbo yanjye yarimba nuzageza he gutuma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe. Nkahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero kandi mfite amasezerano atabarika wamaye. Zaburi ndirimba si ya Dawidi, Zaburi ndirimba si ya Benasafu, nimba mutima ayizanye mfite ubuhamya bwigendera. Iyo umaze kumenya yuko inzara ihari urwana no kuyivura. Inzara rero yibaye nyinshi umuntu arwara bwaki, arwara kuwashiyerikoro, akagenda akabyimba kada, akabyimba udutama, wamureba ukabona yagirana ukagira ngo ni ukubyibuha, kumbi ni ingaruka z'inzara yabaye nyinshi. Hari abarokore babyimbye amatama mu mwuka, hari ababyimbye utuda, barangiza ngo ni ibisubizo ngo Imana ngo yaradusubije. Ukajya bona ayabanga ibi ni ibisubizo ngo ibi ngo ntaga ibi ngo ni ibisubizo ngo by'amasengesho ngo twarasenze. Nta bisubizo mbonye. Reka mbabwire abantu bari barashize inzara. Hari umugabo witwa Eliya ngo yapfukamye ku musozi witwa Karumeli, ngo aravuga ngo Mana ya Aburahamu na Isaka na Israheli, uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana kandi ko nanjye ndi umugaragu wawe, nkaba nkoze ibi kubw'ijambo ryawe. Ati nyumvira Uwiteka, nyumvira ngo akibivuga gusa umuriro uramanuka utwika inkwi, utwika igitambo, utwongora byose, kuko yari yarashize inzara. Witwa Elisa yari yarashize inzara ku rwego umubembe witwa Namani, umugaba w'ingabo z'i Siriya, ngo yamugezeho baramubwira, ndaramubwira ati nge ntacyo mvugana nawe, genda wiyuhagire muri Yorodani 7. Ngo washize inzara wa ngo agezeyo ngo arapfukama ngo arabatise aya mazi arusha ubwiza ayi Siriya. Abasirikare baramubwira ati sigaho, yakubwira ikiruta ikintu wari kugikora, manuka mu mazi. Wamanukamo ngo yidubagijemo 7 ngo abona umubiri ubaye nk'uruhinja, bazamuka avuga ngo nta handi nta yindi Mana. Umwami w'Isiraheli amaze kumva amagambo
ashishimura imyenda yati uyu mugabo aje kunyendereza sinjye Mana yica kandi ikabeshaho nimubitekerezeho namwe. Elisa biramubabaza amutuma umwami ati mureka asange iwacu dufite Imana. Iyo washize inzara Imana y'iwanyu iragaragara cyane. Ngo hari akana k'akaja ngo kari kamurungurukiye mu mapeti ukarabata ariko biriya bibembe mabuja uriya mu databuja arata haramutse agiye iwacu hari Imana yamukiza ibibembe. Iyo umuntu yashize inzara avuga Imana y'iwabo, avuga ubwiza bw'Imana y'iwabo, avuga ineza y'Imana yihagazemo, aririmba ineza y'Imana yabonye. Asifiwe, amina. Elisa yari yarashize inzara, yashize inzara ku rwego mumwibuke ngo umunsi umwe ngo umwami w'Isiriya we yajyaga akora inama ati nzatera Abisiraheli, ngo akabikora badahari. Imana ikabimubwira nawe atari kumwe nabo, akagenda akabwira umwami ati bazagutera, uramenye hariya ntujyeyo wigumire hariya. Ngo si rimwe si kabiri ngo bukeye umwami w'Abasiriya akoresha inama ati nimumbwire utuvamo muhitane. Baramubwira ati ntawe ukuvamo, ahubwo muri Isiraheli hariyo umugabo washize inzara, hariyo umugabo washize inzara, ahubwo nibi tuvuze nabyo arabibona. Nadirasi wideya arabibona, ntacyo wakora ngo umuhishe. No sina we nzara kababwira Imana ikuvura inzara. Ngo arabati ari hehe? Babati ayibera hano mu mudugudu witi Dotani. Ati nimwohereza abasirikare sha bagende bamunzanire. Ngo Gihazi ngo asohotse asanga amafarashi, ngo asanga ibifaro, asanga za shari burende, asanga ibintu biragose, ngo asubira mu ndati databuja turapfuye. Elisa aramubwira ati abapfa ni abafite inzara nibo bapfa, naho twebweho dufite Imana itabara bayo, iyo dusenze iratwumva. Twebwe dufite Imana itabara bayo, iyo dusenze iratwumva. Ngo ahita amurambikaho ibiganza bati data umukore ku maso amenye ingabo zitogose. Ngo Gehazi ngo akanuye amaso ngo abona bifaru byo mu ijuru, ngo abona bwa bushari burende bwo mu Basiriya, ngo abona ni nk'ubutopi, itabona ni ubuntu bumeze nk'ubunyafu. Ubundi asohoka yareza agatuza bati tumwongere mutuvugeho Imana y'Abaheburayo irabamenagura. Bagenda yirata, noneho ngo babagabo nabo bahumirije bafite ibyo bifaro, abana bafite imbunda zimwe zisakuza n'izidasakuza. Ati nasohoka mutubwire sa mumene, nasimbuka mu murase mwese murebemo gusa, abasinayipazi murebe neza. Ngo bose barakanura, ngo hasohoka umuntu ufite washize inzara sha witwa Elisa. Ngo arasohoka, waramanuka gahoro, ngo ayikubise imbere yabo. Arabaza ati muraho? Ati yego. Ati murashaka nde? Turashaka Elisa hano muri uyu mudugudu witwa Dotani, ntaho dukikira turamufite. Ati mwayobye? Yarabanje gusanga akibabona ngo ahita azamura ikiganza arabati data bahuma amaso aba ntibambone. Niryo jambo dusengera muri banga amaso adakwiye kukubona ntakakubone. Bahuma amaso ngo akanya amaso barahumye. Ngaravuga ati nimunkurikire njye kubereka ahantu atuye. Ati mwayobye umudugudu. Ngo baramukurikiye n'ibifaro ibikururwa n'iki, ngo bose baramukurikiye bagenda bari imbere bahumirije, bagenda bafunagurika kurana baguye hasi ko batarebaga. Baragenda ngo bageze ibwami neza, bamaze kwinjira muri Eneho neza, bamaze kwinjira mu bya nyanja. Ngo ahita bati Uwiteka humura amaso. Ngo bakamiye basanga baragozwe bati turapfuye karabaye. Umwami nawe kubera kwizera gucya ati mbice. Elisa atavaho bantu wafatishe utaroshe urirugura bicira ikitanga bagaburire barye bajye kuvuga inkuru ijambo ry'ubwenge. Haleluya, batadiza umuntu washize inzara ntabwo aterwa ubwoba. Yewe
iyo miyaga yose niwe uyihagarika, iyo avuze ngo tuza byose biramwumvira, byose biramwumvira. Elisa yari yarashize inzara. Elisa yari yarashize inzara. Yari yarashize inzara. Yari yarashize inzara. Petero yari yarashize inzara ngo ahuye n'umuntu ngo uri gusaba abantu, arabati buretse bwari bw'abanyakuzonga abantu, dore igihe wahera utera ibibazo. Izo stress zawe zo kwirembo, abantu binjira ubateza ibibazo, bajya gusenga bicira imanza ngo ntacyo baguhaye, ndabihaza ati turebe. Abata baba baramama miliyoni ngo bahita bati twakubonye n'ubundi ufite inzara ukwifuza ibintu, ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ariko icyo dufite turakiguha. Ngo bahita bapfukama barasenga, bagisenze ngo agiye kuba ibintu bimeze nk'amarasoro mu maguru, ngo yumva bitangiye kugobotoka, ngo ahita ahaguruka. Baravuga ati twinjire duhimbaza ko yangiriye neza. Bose barinjira bati ku gasirimba nta mikino, baramanuka. Nuko umuntu washize inzara amara abandi nabo inzara. Ariko muri iyi minsi baratugaburira iby'inzara, baratoragura ibintu byose babonaguye n'ibitagarasoryo n'ibiki byose n'ibyica byose bakatugaburira. Umuntu akabikonsoma ngo abitse ibintu muri agenda ngo y'amasezerano. Ubitse iki? Kubitsa iby'inzara, ko ari ibintu by'inzara gusa, ibintu byo mu mutima, nta vitamine, ahubwo uzabyimba amatama n'umusatsi ucurame. Ngo ahangure umugenzi ujya mu ijuru. Uracyarota se? Urota iby'ijuru se? Nturota inka zikwirukankana, ibisimba biguturumbukana? Si ibintu nk'ibyo ngibyo nurara ugahita ngo nese umuntu washize inzara urarana n'ijuru yarara bwejagura, imbwa zimuhirukaho zishaka kumurya. Abandi bashaka kukwica, ukabona ucyakora Imana kuko ikigukunda, ukabona uragurutse uguye kundi musozi, ukabona uragungiye tibari banyishe bo gatsindwa. Na inzara akirimo bwakira guhitanye. Nta kantu karimo, ni inzara gusa, ni inzara iraho ngaho igenda. Ariko umuntu washize inzara, Kristo yigeze atanga urugero rwiza ku washize inzara. Kristo ngo ageze kwa Mariya na Marita, arapfukama aravuga ngo data, yabanje kubabwirira baravuga ngo nijye kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye azabaho. Ijambo rivuze ngo naho yaba ari muri situation igaragara ko ari mu buzima bumeze nk'uburangira, iyo ijuru rimutunze inkoni arongera akagira ubuzima, akaba umunyembaraga, akongera agaseka, akongera akavuza impundu. Ndafashijwe. Tarasi unyizera. Ngo ahita babaza ngo mwamushyize. Hari abasadukayo bari gutanga za Pole. Dufite abantu batwiruka inyuma bavuga yewe Pole, rega no kwihangana iby'iyi minsi yewe byaratuyobeye. Ayo magambo yawe na inzara. Nazo twarahombye gahoze natwe ducuruza nkawe Pole nayo ngayo. Yesu atinze gutanga ikiruta Pole. Tini hehe mwamushyize. Haleluya. Baramubwira ati ni harahirye tujyaneyo ngo bikubiteyo. Ngo aravuga ati mwakuraho igitare. Batereka nuka. Kuko ibintu byawe barareba bakabona byarageze ku rwego binuka. Ntawabyiteza, na bene wanyu barabihunze, nabo wagaburiye, nabo wegamiye, nabo mwabiniwasi ntibabyiteza kuko babona binuka, babona byabatera igisebo, babona bagira ibibazo. Bati ngiye ibintu bye byijanditsemo nawe wagira ikibazo, ntabwo wabijyamo. Ndagira ngo mubwire ngo ibyo banze kujyamo Yesu niwe ubigiyemo. Haleluya. Ibyo banze kwijandikamo Yesu niwe ugiye kubyijandikamo, kuko we ntatewe ubwoba n'iyo mikorere yawe, ntakangwa n'ibinuka. Arabwira ngo sinababwiye ngo nimwizera murabona ubwiza. Abakobwa kuko nabo bari barariyeho badafite inzara cyane, bati nimukureho igitare mugireho. Uyu bivuze we nta mikino, turamuzi. Ngo bakuraho nawe akora ibintu bibiri byiza. Aravuga data, ubusanzwe ndikusanzwe unyumva, ariko kuri iyi shuro
ibi byo ntubikorere ku bwanjye ahubwo ubikorera aba bantu bose bamenye kuri Imana. Ahita avuga ngo Lazaro sohoka. Uzi impamvu yavuze Lazaro? Iyo avuga ngo uwapfuye sohoka bose bari kuzuka n'abandi n'abapagani, yaravuze ngo zuka Lazaro. Kubera iki? Afitanye gahunda n'abakunzi be. Ntabwo ari buri wese, ntabwo ari buzure iby'abantu bose ngo nuko mwaguye hamwe, ngo nuko mushyinguye mu ibintu bimwe, ngo nuko babarogeye hamwe, ngo nuko muri karitsiye. Haya azura iby'abakunzi be abo bafitanye gahunda. Lazaro sohoka. Lazaro arasohoka, ngo babona ari inyeganyeje, ngo yari ahambiwe imigozi, ngo aravuga ati iriya nimwe mwayishyizeho nimuyikureho. Ijambo risobanuye ngo iyo bagushyizeho bazayikuraho kubera itegeko, ntabwo ari ku bushake, ni ku itegeko ry'umwami. Iyo avuze biramwumvira, iyo ategetse biramwumvira, iyo avuze biramwumvira, iyo ategetse biramwumvira. Nubwo utegeka ngo nimuyimukureho, amatangazo bamanitse bakayamanura, agasuzuguro bagusuzuguye bakagahagarika, ibyo bakubwiye bakabizinga, abajyaga bagusebya bakihisha kuko yategetse. Imaze igihe anuka Imana ikizoga, maze igihe mbabwira yuko ikuraho igisuzuguriro, maze igihe mbivuga yuko Imana ruhura abarushye bakaruhuka bakaba mu mahoro. Yarirahiye, Imana yarirahiye. Dusenge. Ijambo yavuze ngo n'abasore n'abakobwa b'inkumi ngo nabo iyo nzara izabafata ngo bizere naho ibica. Ubundi nuburira imbaraga ku mujene uzajya umenya ko kabaye. Biba bivuze ngo n'aba bantu wajya kubonamo imbaraga mu rusengero, ba bantu wari uzi ko bafite imbaraga bazi nk'iz'abasore, baguruka bati ni umunyembaraga, yahoranye imbaraga, yahoze asimbuka twaramubonaga, nawe ngo iyo nzara izamuhitana ku rwego nawe ubona yatambitse ibirenge cyane. Hari uherutse kumbwira ati runaka wa wundi uzisha, ati wa wundi uzi, ati duherutse guhura afite icyuma, icyuma ya nzoga y'icyuma, ati nawe ayifite, yarakatani runaka ze yayigira atebusha, ati iyi minsi niyoroshye. Ndavuga niyo n'inzara sha. Inzara ituma abantu banywa ibyuma, inzara ituma abantu bavuga manga mbure, inzara ituma abantu batimenya, inzara yambura umuntu isezerano. Inzara nigeze mbabwira ngo inzara nk'iyo yo mu mwuka, mukobwa Imana imuha amasezerano angana n'ifamu y'inkoko, umusore akamusambanya amuhaye ukuguru kw'inkoko 1/4. Imana ikavuga ati nzaguha ifamu, ikamuha amasezerano angana n'ifamu irimo nk'inkoko nk'ibihumbi 5. Agahita afata za nkoko 5 akazivunja ikipande 1/4 cy'inkoko, kimuhereza twinywere na fanta n'ikirayi kimwe gisatuyemo 2. Avuga ati akabimuha akamusambanya, akamukoresha ibizira, ifamu yose akabayigurishije ibyo biginga ingana Rwanda. Kubera iki? Inzara. Ntabwo yigeze amenya ngo n'ubundi wamureka. Yesu ashimwe. Dusenge twinginga Imana.